umuyobozi wa association y'abantu bafite amauto ecole mu Rwanda cyangwa se abarimu bigisha gutwara ibinyabiziga mu Rwanda. Association yitwa Anapayer, hanyuma umuyobozi wayo we aratangira atwibwira. Tubahaye ikaze. Murakoze. Nitwa Jean Paul Habumugisha, abandi president wa Anapayer. Tubahaye ikaze cyane. Nari maze kubivugaho mu kanya ntangiza ikiganiro yuko kuri uyu munsi mu Busanza hatangiye ku mugaragaro gukorerwa ibizamini by'uruhushya byo rwo gutwara ibinyabiziga kategori zitandukanye. Byonyine reka duhere kuri icyo ngicyo, ni intambwe imeze gute ku bintu bijyanye no gukorera impushya no kuzibona no kwigisha kiriya kigo? Murabona ari intambwe yahatari. Murakoze cyane. Abantu benshi iyo babyumvishe bumva ngo ni ukujya gukorera ku marobo ngo ukore ibizamini gukorera ku marobo, ariko siko bimeze. Abantu babifata nk'ibintu byatari, nk'ibintu bidasanzwe, ariko siko bimeze. Ni ibintu bisanzwe. Usanga ibizamini n'ubundi uri bukore hariya ari byo n'ubundi dusanzwe dukora ku bibuga, kuri site zitandukanye, aho abantu basanzwe bakorera ibizamini impushya zo gutwara ibinyabiziga. Urebye uburyo bushyashya bugiye bwatangiye uyu munsi, nibwo bworoshye ugereranyije n'uburyo bwari busanzwe. Impamvu bworoshye ni iyi: uzajya utangira ikizamini ufite amanota yawe 100%, kuko nyine uzaba warize imodoka, warayize neza, uyizi. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo ugiye mu kizamini ubwo ufite amanota 100%. Nka kwa kundi muri segonderi twajyaga gutangira igihembwe dufite conduite yuzuye ya 40. Ya 40 yuzuye. Gukora ikosa bagenda bakura aho bagenda bakura. Hariya naho rero niko bimeze. Ni ukuvuga uzajya utangira ikizamini ufite amanota yawe 100%. Kora ibizamini byose uko bisabwa, uko bigiye bikurikiranye. Aho ukoze ikosa, hari amanota aba yagenwe azajya avaho, ariko ukomeza ikizamini. Bitandukanye n'ibya mbere wakoraga gakosa gatoya ugahita uva mu kizamini. Wa polisi atakugirira impuhwe bikagira. Nta mpuhwe ziba zirimo ubwo niba ari ikona ugonze cyangwa niba ari igiti cya parking ugonze ugahita uva mu kizamini. Ariko iyi sisiteme nshyashya yo irorohereza abantu, kubera ko nibura uzajya utsinda cyangwa se ujya ku yindi step, kuko ni ikizamini kizaba kigizwe n'ibice bibiri cyangwa ibyiciro bibiri. Hari ikizamini gikorerwa mu kibuga, hakaba n'ikizamini cyo gutwara mu muhanda, bari uko uhindura vitensi z'ikinyabiziga cyangwa se uko ubisikana n'ibindi binyabiziga umuhuye, cyangwa uko wubahiriza ibyapa cyangwa se ibimenyetso nyine bishushanyije hasi mu muhanda. Ni ukuvuga ngo rero habanza ikizamini gikorerwa mu kibuga. Ni ukuvuga ngo circulation yo hariya ntayirimo. Circulation irimo nicyo bita ikizamini gikorerwa mu muhanda. Nyine ndavuga hariya mu kibuga, wenda badufashe bashyireho n'amafushusho abantu bahabone. Turi buze kubabwira neza n'aho ariho wenda kuryana ushobora kuyifashisha. Ahangaha ikizamini gikorerwa aha muri iki kibuga nta circulation irimo. Nta circulation irimo. Okay. Oya, ntabwo kiberamo hariya. Hano hano no guhera ku kademarage. Ntabwo buri yagereye kuri demarage. Hari icyo bita start line. Aho utangirira ikizamini burya naho hari amakosa ushobora kuhakorera ukaba wakurwaho amanota. Noneho bivuye start line niho ujya kuri iriya slope cyangwa se demarage. Ukava kuri slope ukajya mu cyo bita guhunga inzitizi. Ariho buri ubona iriya modoka igeze, hari ukuntu ugera mu muhanda ugasanga icyerekezo kimwe bagifunze, usabwa kunyura mu kindi. Ugenda ukwepa nk'inzitizi. Buriya ziriya nzitizi ni nk'uko baba bafunze umuhanda bakakwereka ibindi byerekezo ugenda unyuramo. Aho naho rero bagomba kureba bigenze gutyo wahanyura gute. Ze za nzitizi ntiwazigonga ahubwo wabasha kuzinyuramo. Iyo uvuye aho mu nzitizi bareba uko winjira muri rompo. Yego. Nahangaha imodoka igeze. Aho imodoka igeze ubwo igiye kwinjira muri rompo. Yego. Barareba uko winjirayo, ucana kirinyoteri, ari kirinyoteri ugomba gucana winjiramo, hakaba n'iyo ugomba gucana usohoka. Yego. Usohoka muri rompo.
bakareba uko ububahiriza amayotegeko nyine ukuvuga itegeko rivuga ko ugomba kureka ibinyabiziga byabanje kugera bikabanza bigatambuka yego ibyo barabireba uko ubyubahiriza yuvuyaho muri rompwe bwa mbere ujya gukora ikindi kizamini kitwa guparika ku ruhande cyangwa se icyo bita parallel parking yore nka ya parking twakoreraga mu biti yego ni nka ya yindi twakoreraga mu biti ariko noneho hano iri ku butaka ishushanyije ku butaka ni mirongo ishushanyije hasi kuri iriya modoka igiye gukora icyo bita parallel parking barebe uko uparika imodoka yawe ku ruhande ubona nko mu mujyi haraho harahugera nyine ugasanga imodoka baraziparika ku ruhande gutya zishoreranye imodoka zishoreranye iruhande rw'umuhanda ku buryo nyine bitabangamira imodoka zindi kugenda mu nzira iyo arangije kiriya kizamini cyo guparika ku ruhande arongera akagaruka muri rompo kiriya ni parking isanzwe buriya ku bantu bakoresha bwa buryo busanzwe hari yari muri parking hari yari muri parking ko hano se nabo mbona byihuta atari nka ya parking isanzwe niyo mpamvu nkubwira ngo biroroshye kandi urabona parking nini nta n'igiti kiriho inyuma ku buryo wakigomba nta kiri ariko mu kizamini nyine usabwa kuyiparikamo neza nubwo nta giti kirimo ariko uyiparika muri iriya parking yego iyo uyivuyemo rero usubira muri rompwe nanone nabwo ubwo bareba uko uyinjiramo n'ukuri buyisoke niba hari ibinyabiziga byagutanze kugeramo urabireka bikabanza bigahita yego byaba ari nabihari ugakomeza ukagenda ukajya gukora ikizamini bita guparika usubira inyuma garage parking cyangwa se garage parking cyangwa se T-course iyo T-course wamara kuyikora kiriya ni cya kizamini abantu bakoze kera batakoraga bakoreraga ngo mu muhanda bari muri circulation bakareba nyine ko wabasha guparika usubira inyuma cyangwa se niba kwinjira mu gipangu iwawe ugeze mu gipangu iwawe ushaka kwinjira usubira inyuma wabibasha buriya ni cyo kiriya kizamini uri gukora iyo uvuyemo muri kiriya kizamini rero urongera nanone ugasubira ukinjira muri rompwe bwa gatatu rompwe ko tuyicamo kenshi wicamo inshuro eshatu bakareba uko winjira muri rompwe nanone ariko ibinyotero ucana winjiramo hakaba n'icana uri usohokamo yego ubwo ni inshuro ya gatatu winjiye muri rompwe iyo uyivuyemo rero ku iyo nshuro ya gatatu baba bagiye kureba uko uhinduranya amavitensi ni ikizamini cyitwa gear shift bareba uko uhindura vitensi icyo gihe ni ukuvuga ngo bagusaba ko ujya hejuru y'umuvuduko wa kilometero 20 mu isaha buriya hari iyo uriyageze urabona ko yihuse agahindura vitensi akava muri vitensi ya mbere akajya muri vitensi ya kabiri noneho yageze imbere hari ikindi cyapa kimwereka kujya munsi y'umuvuduko wa 20 mu isaha akahita icyo gihe arongera agahindura vitensi akava muri vitensi ya mbere akava muri vitensi ya kabiri akajya mu ya mbere akagenda noneho iyo ugeze imbere gato ushobora guhura n'ikindi kizamini cyitwa emergency brake guhagarara bitunguranye yego emergency brake rero yigufatira aho ibonye hose aho ushatse niba uhuye n'umwana uri kwambuka mu muhanda atunguranye wabihagarara gute yego bakareba uko wahagarara icyo nicyo cyitwa emergency brake iyo uyirangije ujya mu gusoza ikizamini ku murongo basoreza w'ikizamini umurongo basoza w'ikizamini rero uba uteganye n'ubundi n'uwo watangiriye inyuma y'uwo watangiriye cya kizamini cyawe ukabura kirangije none se ko mbona n'ubundi wakirangiza rero ufite amanota yawe 80% ubwo ukaba wemerewe kujya gukora cya kizamini gikorerwa mu muhanda circulation isanzwe nese ko mbona n'ubundi umuntu waba yayikoreyemo hari ibintu byose byo mu muhanda babyubahiriza uko winjira muri rompwe uko ukatira inzitizi izo za emergency brake kubera ikiba kidusubiza no mu muhanda mu muhanda naho ugomba kujyamo bakareba uko wubahiriza ibyapa biri mu muhanda nk'ubu ngubu hano hari ibyapa birimo ariko hari n'ibindi bitarimo aha harimo ibyapa bijyanye n'uko n'ibizamini uri bukoremo hano ariko mu muhanda hari ibyapa bindi biba birimo hari mirongo ishushanyije hasi mu muhanda ibyo byose nabyo
bagomba kureba uko ubyubahiriza. Hano harimo n'ibya moto wendana nabyo turi buze kubivuga. Eh harimo n'ibya moto. Ofete ni ibizamini by'ibinyabiziga byose bizajya bikorerwa hariya. Uretse urwego rwa E na F. Ibyo nibyo bitari byashyirwa. Se na yirimo se? Yego, se na yirimo. Eh. Ariko se nayo nyine ibizamini bikorwa kuri se na nibyo bikorwa kuri B. Aho bitandukaniye ni ubugari bw'ikinyabiziga. Urumva nkari abaparika ku ruhande ugiye guparikamo hoho byagusaba ubugari bunini cyangwa iriya garage parking nabyo bisaba ubugari bunini. Yego. Hanyuma rero ikizambi gikorewe hariya kugira ngo umuntu agere ku rwego rwo kujya gukora ikizami hariya abantu mwigisha musanzwe mufasha n'abantu wenda mu bijyanye no kwiyandikisha n'iki bigenda gute biracyakorerwaho bisanzwe bikorerwa hari cyahindutse kugira ngo niba hari n'umuntu dukurikiye aka kanya akaba yumva ashaka gukorera ikizamini mu busanza amenye uko abigenza ese byo byishyurwa gute no kuvuga ngo kwiyandikisha uko byari bisanzwe nta cyahindutse nubundi banyura ku rubuga irembo nkuko bisanzwe bakiyandikisha buri wese nyine bitewe n'icyiciro ashaka gukorera cyangwa se urwego rw'ikinyabiziga ashaka gukorera perimi yarwo akiyandikisha anyuze ku rubuga irembo iyo unyuze kuri urwo rubuga irembo rero nubundi nani usanga ibiciro byo gukodesha imodoka ukoresha ikizamini nabyo niho ubisanga ariko ikizamini nta mpungenge giteye kiroroshye ibi bintu esa hari ikintu ugiye kubaza nendaga kumubaza uratubwiye ngo hariya mu kibuga kugira ngo wemerwe kujya gukora sikirasiyo ugomba kuba ufite amanota 80 ubwo bivuze ko uri munsi ya 80 ntabwo wemerewe kujya gukora sikirasiyo yego uri munsi ya 80 uba watsinzwe uba umeze nk'umuntu utagejeje 12 kuri provisoire ntabwo ibarwa mu munuza ni ukuvuga ngo sirikirasiyo nayo kuyitsinda ni uko uri buze kuza kugaruka wagize amanota 80 ku ijana aho niho uba ubashije gutsinda ukaba wabona perimi yawe byose hose ugiye ubona muri 80 80 cyangwa kuzamura ariko munsi ya 80 ubwo ubibonye munsi ya 80 kuri cya kizamini gikorerwa mu kibuga ntabwo sirikirasiyo wemerewe kujya muri sirikirasiyo ikintu nari ngiye kubaza nk'abarimu ino ni sisiteme nshyashya wenda reka duhereho kuri ahangaha abantu barimo bareba ntabwo ariho ibizamini bya polisi bikorerwa hariya ni mu ishuri rya performe munabereye umuyobozi abantu byonyine abarimu basanzwe biriya bintu byo barabizi ku buryo umuntu ahigiye ashobora kubwira umunyeshuri ati genda mu kizamini rwose ugende mu busanza bitamusabye ko yihugura mubona abarimu banyu mufite muri ya na payeri nibura bari kuri iyo kalibre yo ya biriya bintu ya abarimu dufite ku bufatanye nyine na polisi ishami rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga habanje kubaho amahugurwa abarimu tubanza kubajyanamo hariya mu kigo cya polisi babanza guhugurwa uburyo ibizamini bizajya bikorwa kugira ngo nabo babashe kubona uburyo babyigisha rero abarimu dufite ni inzobere bafite ubumenyi buhagije mu kwigisha ikinyabiziga kuri buri rwego umuntu yaba ashaka gukoraho ikizamini rwose dufite abarimu bahagije babasha kubyigisha kandi babihugure reka twigarukire kuri iki kibuga iki ngiki abantu barimo bareba muri video anayo imaze kwivugaho ko ari ishuri rya performe munabereye umuyobozi kiriya kibuga cyo gikora gite hazakorerwa ibizamini naho muhigishiriza abantu bigenda gute serivisi yariya muhatangira noneho ariko zijyanye n'ibisa n'iriya modo yo muri polisi abantu barimo batangiye gukoreramo ibizamini uyu munsi ni izihe urumva muri kiriya kibuga serivisi turatangira ni ukwigisha nyine gutwara ikinyabiziga cyangwa se guhugura abantu bashaka gukora ibizamini mu buryo busa na buriya bwo muri polisi ushaka gukora ikizamini muri buriya buryo arabanza akanyura muri performance driving school tukamuhugura ibisanzwe bimwe bisanzwe
ubwo ibisanzwe aba yarize nyine ubwo ubwo nuje nyine ari ku rwego rwo kujya gukora ikizamini yego turabanza tukamuhugura ku buryo bujyanye nyine na systeme agiye gukorera mu kizamini iyo tumuhuguye rero abafite ubushobozi bwo kugenda akabona ya manota 80 kuzamura twavuga ndetse no muri circulation akaba yabona nyine amanota amuhesha ubu basha cyangwa uburenganzira bwo kubona urwo rushya rwo gutwara ibinyabiziga muri apa forme rero ho turigisha cyangwa se azajya higirwa ariko ntabwo azajya gukorerwa ibizamini ubwo abantu babatangize kwiga imodoka bo ntabwo kira kibuga kibareba umuntu utangira kwiga imodoka ntabwo wamufata mu mushyira muri kira kibuga arabanza kwigira mu kibuga nyine akiga guhaguruka gushyiramo byibanze byo gutwara kunyura mu ikona kuko umuntu utazi guhaguruka ntabwo wamwigisha guparika asubira inyuma ntabwo wamwigisha ati binjira mu gipangu gutya atazi gutwara imodoka arabanza kwiga gutwara imodoka yamara kumenya gutwara imodoka akaba ariho tumwigisha ikizamini azakora iyo serivisi y'abatangizi yo murayigira yego turayigira yaba ushaka kwiga ahereye kuri provisoire permis provisoire turamwigisha ndetse n'ushaka gukora ikizamini cyangwa se kwiga imodoka yo ku rwego urwo ari rwo rwose ashaka yaba utangira kuri kategori B cyangwa se ukomeza kuri se mbese kuri genda kugera kuri kategori F muri apa forme driving school turabigisha katwigarukire kuri iki kizamini no modo nshyashya ibizamini byose bizajya bikorerwa muri polisi kuri iki kibuga gisa n'icyayo cyo muri apa forme namwe abantu bashaka gukora ibyo bizamini byose muzajya mubahugura yego abantu bashaka gukora ibyo bizamini byose muri apa forme turabahugura urebye nyine abantu wenda babyumve neza ntabwo haravuga ngo ariko ngo bizamini byariyongereye ntabwo byiyongereye n'undi bintu ukora hariya ni ibyo wari usanzwe gukora mu bizamini bisanzwe yego ni ukuvuga ngo ikizamini kigizwe n'ibice bibiri ibice bibiri ni ukuvuga ikikorewe mu kibuga n'igikorerwa mu muhanda kiriya gikorerwa mu kibuga rero n'ubundi bya bizamini byose wakoraga mu kibuga urabikora ahubwo wenda aho bitandukanye n'uko byo uhita ubikorera icyarimwe utabanje guhagarare ngo niba ndangije amakona ngo ndarindira njye gukora tegereza biyi modoka bose bayirangize mu makona byose bikorerwa rimwe ukava mu modoka ushoje ikizamini ari nayo mahirwe cyangwa se ari na buryo byiza tubona ntabwo umuntu atakaza igihe ari mu bizamini urinjira mu modoka ugakora ibizamini byawe ukabirangiza yewe waba wabonye amanota agenda 80 hejuru ya 80 ku ijana ugahita ujya muri circulation ku buryo utinze iminota 30 ukoze ikizamini witaye kirangiye mu gihe kuri ubu usabwa kugera kuri site ikorerwaho ikizamini saa moya zo mu gitondo uzindutse koko ikintu narimbajije niba hari hazakorerwa ibizamini bya A na B na C na D hari na D1 irimo cyane na D1 irimo na D1 ngo hari hazakorerwa ikizamini cya kategori A na B na C na D1 ni ukuvuga ngo abo bantu bose n'ubundi kiriya kibuga cyanyu cya performe muzaba mushobora kuba kuhabahugurira yego tuzabahugura bose kuri izo kategori zose birasaba iki rero icyo usabwa no icya mbere ni ubushake ko ufite ubushake mbonero no kubwira abantu batinyuke biriya bizamini birasobanutse ntaho ugenda uvuga ngo bandenganyije nta n'umupolisi uba ukwiyenzaho nawe ni wowe n'ikinyabiziga cyawe ubundi sisitemu akaba ari ireba uko utwara ikizamini utwara ikinyabiziga twebwe rero muri apa forme driving school ni ukuvuga ngo ukeneye serivisi wese yo gukorera ikizamini mu busanza muri kiriya kigo cya polisi natwe turamuhugura ibyo bizamini byose apfa kuba afite ubushake ubundi araza tukamuhugura ku bintu bijyanye n'agafaranga se ntabwo bikanganye kuko ibintu bishyashya abantu bashobora no kubitinya bakavuga ati hari nk'umuntu nabajije ejo bundi nabaye se wiyandikishije gukorera mu busanza ati nzakorera ahasanzwe kandi yari yarambwiye ko yabuze kode
ati kubera iki tutajya mu busanza ngahano se nawe utazabanza no kwimenyereza ambwira ati ariko ari ahantu bimenyerereza ngo bose haroroshya amafaranga yahora ibijyanye n'agafaranga ntabwo bikanganye ntabwo bikanganye utekereza ko bikanganye yazatugana akagera ku biro byacu nyine aho dukorera akabireba ariko ntabwo bikanganye ibiro biba hehe biba mu busanza n'ubundi hari ya hafi na police n'ubundi ishami rishinzwe impushya zo gutwara ibinyabiziga hariya mu busanza umuntu adashoboye kuhagera se hari ubundi buryo ashobora kubabonamo telefone se social media se ubundi buryo bworoshye umuntu yababonamo adashoboye kugera mu busanza adashoboye kuhagera ashobora kuduhamagara kuri telefone zigendanwa ariyo 07 8 3 3 5 5 0 8 cyangwa se 07 8 8 3 3 5 5 0 9 urumva ni nimero zoroshye nimero ziba ziriho igihe cyose igihe cyose ziba ziriho cyangwa akadusura ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba kuri YouTube yatubona yaba kuri Facebook yatubona cyangwa kuri Instagram aho saratubona mbere yuko sinzi na hari ikindi kibazo sama afite wenda mbere yuko tukurekura tuba tugize amahirwe wenda waje no kudufasha kusobanurira abantu kubijyanye nuko iki kizamini kizajya gikorwa n'uburyo abantu bashobora kugikoramo ariko nibura namwe abari amahirwe kuri mwebwe mbere yuko tubarekura mwatubwira kuri service mutanga muri aperforme ku buryo nibura n'umuntu dukurikiye aka kanya na service mu buryo buri detail hari umuntu dukurikiye aka kanya wenda cyangwa se nubwo wazikomojeho gataka bari bwo akitujoininga ukazitubwiraho kugira ngo nubwo nawe waje kudufasha ariko nibura nawe ugire ubutumwa uhabantu ku byo mukora murakoze cyane service dutanga nizo kwigisha gutwara ibinyabiziga no kuvuga ngo uwiga gutwara ikinyabiziga ahera kuri provisoire yaba uhera kuri provisoire aratugana tukamwigisha yaba ukore uwiga kategori A ya moto turamwigisha kurinda ageze aho akora ikizamini akabona uruhushya rwe rwo gutwara ikinyabiziga wa kategori B nawe turamwigisha ubwo kategori B ni imodoka ntoya amavatiri amajipe wa kategori C nawe turamwigisha wa D nawe turamwigisha na D1 nuko na E ni bya bikamyo bikururana nawe bya bita bya rukururana nabyo turabyigisha wishaka rwose yatugana tukamwigisha ubundi akibonera nyine uruhushya rwe rwo gutwara ibinyabiziga bikururana ndetse na kategori F no kuvuga twatumashini duterura imizigo na bya tingatinga bimwe bikora umuhanda byose abo bose turabigisha abakeneye izo serivisi zacu rero uretse mu busanza wenda badusanga kubakeneye kwigira kuri kiriya kibuga kijyanye n'icya polisi banadusanga mu Nyarugenge Nyarugenge aho bita Norvège badusanga nanone Gasabo hariya ku Gisozi badusanga nanone mu Bugesera turakorera badusanga nanone mu majyepfo badusanga mu Ruhango mu majyaruguru badusanga i Musanze na Gicumbi ndetse na Rulindo aho hose naho turahakorera ikibazo cya nyuma mpita nkurekura noneho kuri kiriya kibuga gisa n'icya polisi mufite ubushobozi bungana iki ni mwe mugifite mwenyine kuri polisi nta kuhimenyereza nuko ugiye gukora ikizamini gusa uyu munsi mubyutse mukabona telefoni 100 z'abantu bashaka kuza kwihugura ku munsi mufite ubushobozi bungana iki yaba kubijyanye n'ibinyabiziga ndetse na staff ishobora gufasha abo bantu ubushobozi mufite burangana iki ku buryo ibyo bintu mu bihandoringa ndeje sinzi niba wabibonye ikibuga cyacu dufite ubushobozi buhagije abari bose batugana twabigisha ibinyabiziga bihagije birahari abarimu bahagije barahari ibinyabiziga binasa nk'ibyo muri polisi bakoresha cyane atari ukuvuga ngo uzagerayo musange mu kigitandukanye nicyo nigiyeho yewe nutabona umwanya
mu masaha yo kumanywa twashyizeho kibuga kirimo amatara sinzi niba wabibonye harimo amatara rwose buriya nijoro turacana tugakora twigisha umuntu rero utabona umwanya kumanywa hazavuge ngo yabuze ahantu yigira masaha y'umugoroba cyangwa se masaha y'ijoro ngo yabuze ahantu yigira nabo turabigisha wiviriye mu kazi rwose ukabona umwanya w'isaha imwe wanyaruka mu musanze tukakwigisha nijoro mbere yuko ujye kuryama abantu bigira ku bibuga bisanzwe session imwe abari iminota 30 mwebwe session umuntu mu gihe kingana gute yigisaha isaha imwe yego ubwo isaha nk'umuntu ubyumva vuba yabamaze kuzengurukamo kangahe hariya muri kiriya kibuga abazengurutse mu nshuro zigeze muri eshanu yabyumva vuba yari umuntu bifata vuba bon sa reka Jean Paul tumushimire tubashimire cyane ko mwamwitabiriye ubutumire bwacu mukaza no kugira ibintu bimwe na bimwe mudufasha kubwiraho abanyarwanda